nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza mwese mukomeje kujya mukurikira gahunda za DC TV Rwanda niyo ya mbere kugenda kugeza amakuru ibiganiro ndetse n'ibindi bintu byinshi biba bigenda abicicikana hirya no hino and then ukagenda ukomeza kugenda udukurikira gatanu kuri gatanu abakoze subscribe mwe muri abagaciro kandi muri abambere ari niyo mpamvu tuba tugomba kugenda tuba updatinga mu buryo butandukanye guys witwa igisupusupu amateka akomeje kwandikwa aka kanya ndagira ngo nkubwire ko akomeje kugenda akora amateka adasanzwe ni mu kiswe Made in Rwanda Award 2019 ni kucuro yayo ya kabiri niba utabizi ndaza kugusobanurira nyuma bigendanye n'aya marushanwa uti ahubwo iby'igisupusupu bimeze bite aka kanya ku rutonde rw'agateganyo uyu mutsi nibwo byatangiye witwa igisupusupu indirimbo ye Maria Jeanne ikomeje kuyoboza inkoni y'icyuma abandi bafite indirimbo zigiye zitandukanye muri iri rushanwa uti bimeze bite Tengi yumva igisupusupu afite indirimbo yitwa Maria Jeanne iri guhatana n'iyitwa Kungora yasani ndetse na Bruce Melody igahatana nitwa Naremeye arimo yumuhanzi The Bane igahatana n'indirimbo yitwa Mavi ya Soshomura igahatana nitwa Ntizagushuke ya Clarisse Karasira igahatana nitwa Tuza ya Arioni ari kumwe na Bruce Melody sasa rero ni mu byiciro bigera kuri bibiri byose uyu gutsenge yumva igisupusupu ari guhatana mu ndirimbo y'umwaka ndetse agahatana no mu cyiciro cy'abagabo cyangwa se Male Artist of the Year aho ahanganye n'uwitwa Cyusa Ibrahim hakaza Jules Sentore hakaza na Mani Marte nk'abahanzi b'umwaka uti byifashe bite rero uwitwa Nsengiyumva François aho muri Male Artist ho ari kugenda akubitwa inshuro mu buryo arushwa amajwi agera kuri 20 yose kuko uwitwa Cyusa Ibrahim niwe ukomeje kuyobora urutonde n'amajwi 96 mu gihe igisupusupu afite 76 bakurikirwa na Jules Sentore ku mwanya wa gatatu n'amajwi 23 yose ku mwanya wa kanari nawe wa nyuma hari uwitwa Mani Marte tujye mu ndirimbo z'umwaka ahangaye igisupusupu yagize gutya kubita abandi bahanze arabagaragura bakwita mu gahinga arabamanura bakwitira mu kabane ngejo hatazagira ngo hari uwabamufashije ubu ngubu witwa igisupusupu cyangwa se indirimbo yitwa Maria Jeanne kugeza kuri ubu ngubu ikomeje kuyobora n'akayabo kamajwi kagera kuri 93 yose yitwa Kungora ya Sunny ari kumwe na Bruce Melody iri ku majwi 50 yose mu gihe Naremeye ya The Bane iri ku mwanya wa gatatu n'amajwi 36 yose Mavi ya Soshomura iri ku mwanya wa kane n'amajwi 28 yose mu gihe Ntizagushuke iri ku mwanya wa gatatu akangayeso gatanu n'amajwi 11 tuza ya Arioni akona ni sisteme yabo nayo irapfuye nk'ubu ushako ku mugani wa June yagite ndabona ibi bintu bitari serious one ako sinzi nyine babo bashobora kuba ari serious ariko website yabo ntiri serious nk'ubu ngo witwa nk'indirimbo itwe ntizagushuke hano yajemo kabiri ubwo ngo haraho ifite amajwi 11 aye nayo ifite amajwi ubusa gusugwe wamenya aha nyatari ntizagushuke rero bongeye bayigaramo bwa kabiri ariko ya nyuma ifite amajwi make yatugendeye ku majwi ni tuza ya Arioni ndetse na Bruce Melody ifite akayabo k'amajwi 9 yose ya guys muri kubyumva mute aya marushanwa ushobora kwita yasobanukiwe reka banze ngusobanurire Made in Rwanda na marushanwa ngaruka mwaka agiye kuba ku nshuro ya kabiri hano mu Rwanda ni ibihembo bihurije hamwe abahanzi abanyamideri ibigo by'ubucuruzi amaduka y'imyambaro radio televiziyo ndetse n'abandi bamamaye mu ngeri zitandukanye kuri ubu abahatanye mu bihembo bya Made in Rwanda
batangiye guhabwa amajwi cyangwa se gutorwa binyuze ku itora ryo kuri internet guhera kuri uyu wa 10/2019. Amatora azasozwa kwa 19/2019. Ibihembo bya Made in Rwanda bitegurwa n'ikigo Karisimbi Event. Kuri iyi nshuro abahatana bagabanyijwemo ibiciro 34. Harimo igice cy'ibigo bihatana nk'ibyabaye indashyikirwa mu guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda, hakaba n'ikindi gice cy'imyidagaduro. Ni ibihembo bizatangwa kwa 20/2019 muri Kigali Convention Center. Steven Rurangirwa ni umwe mu bategura iki gikorwa, yatangarije ikinyamakuru Inyarwanda.com ku impamvu nyamukuru yitegurwa ry'ibi bihembo ari ugushimira ibigo ndetse n'abantu bahora ku rugamba rwo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda. Amajwi y'abatoye binyuze ku rubuga rwa Karisimbi Event akadomo rwa ahwanye na 40%, mu gihe akanama nkemuramaka ko kazatanga amajwi ahwanye na 60%. Ibihembo ndetse n'abahatanira ibihembo bagabanyijwe mu byiciro bitandukanye. Iki gikorwa kikazaba ku itariki ya 20, aho kwinjira bizaba aho ibihembo bizaba bitangirwa mu myanya isanzwe ni 10,000 mu myanya y'icyubahiro 20,000 kugeza ku meza y'abantu 8 muri VVIP ni 150,000. Ibyiciro bigabanyijemo uku gukurikira: Best Photographer of the Year harimo Yakubu Jack, Noah, Chris Krager, Sunny Coast bari kwatanira igihembo cya Best Photographer of the Year. Music Label of the Year harimo Kina Music, The Main, New Level, Incredible na Kiundo Entertainment. Music Radio of the Year harimo Kiss FM, Hot FM, Magic FM, Loyal FM ndetse na Isango Star. Best Gospel Music harimo Ndanyuzwe by Aline Gahongayire, Ijambo rya Nyuma by Patient Bizimana, Intashyo by Israel Mbonyi, Biratungana by Adrien Misigaro, Nzahora Nshima by Gabi Kamanzi. Comedian of the Year harimo Etienne, Jafeti, Clapton Kibonke, Joshua, Medicine ndetse na Zabami Said Call. DJ of the Year harimo DJ Marno, DJ Toxic, DJ Mira, DJ Renzo, DJ Anita Pendo ndetse na DJ Phil Peter. TV Series of the Year harimo Papa Sava, City Maid, Seburi Koko ndetse n'Umwanzuro. TV Fashion Show of the Year harimo Tapa Fashion Show kuri TV One, InStyle ica kuri Televiziyo Rwanda, Berwa ica kuri Televiziyo Isango Star, Fashion Focus ica kuri Televiziyo ya Contact. Traditional Troupe of the Year harimo Inyamibwa, Indangamirwa, Intayoberana, Inganji mu Nganzo ndetse n'Inganzo Ngari. Fashion Event of the Year harimo Kigali Fashion Week, Rwanda Cultural, Rwanda Modest Fashion ndetse na Collective RW. Fashion Designer of the Year mu bahatanira icyo gihembo harimo Rupari, hakazamo Inkanda, hakazamo Motions, hakazamo Delphins, hakazamo Sonia Mugabo ndetse na Tanga Design. Best Actor of the Year harimo Niyitegeka Garcian uzwi nka Papa Sava cyangwa se Sebu, hakazamo Clapton Kibonke, hakazamo Ndimbati, hakazamo Njuga, hakazamo Nanik cyangwa se Manu. Entertainment TV Show of the Year harimo The Link Up, TV10, Flash Mix, TV Flash, Bayside kuri TV One ndetse na The Jam ica kuri Televiziyo Rwanda. Actress of the Year harimo Nikuze, hakazamo Diane, hakazamo Esperancia, hakazamo Asia, hakazamo Esther, hakazamo Nanadej. Song of the Year harimo Naremeye by The Ben, harimo Tuza by Arioni, hakazamo Kungora Yasani afatanyije na Blues Melody, hakazamo Maria Jean ya Nsengiyumva ndetse na Mavi ya Soshomura. Hakaza n'ikindi kicho cya Female Celebrity Influencer of the Year harimo Sandrine Isheja, hakazamo Miss Mutesi Jolly, hakazamo Everine Umurerwa ndetse na Kate Bashabe. Female Artist of the Year harimo Clarisse Karasira, Arine Sano, Odia Intore, Marina ndetse na Teta. Male Artist of the Year harimo Jire Sentore, Mani Marite, Nsengiyumva Francois Igisupusupu ndetse na Cyusa Ibrahim.
Sporty Radio Station of the Year harimo Radio 10, Fresh FM, Radio 1, Radio Rwanda ndetse na Isango Star. Movie Interpreter of the Year harimo Rocky Kirabiranya, Peak Junior, The Premier, Yakuza ndetse na Didier. Brewer Company of the Year harimo Bralirwa ndetse na Skol Brewers. Asian Company of the Year harimo Super ndetse na Clear. Agro Business Company of the Year harimo Kinazi Cassava ndetse na Winners Crips. Most Supportive Financial Institution harimo Unguka ndetse na Goshen. Business Mentor of the Year harimo Inkomoko ndetse na Glofin. Most Innovative Company of the Year harimo Yego Innovation ndetse akaza na Gula Lide. Packaging Company of the Year harimo Akwasa ndetse na Roto. Loafings Company of the Year harimo Safinter ndetse na Hippo Loafings. Coffee Company of the Year harimo Coffee de Malaba ndetse na Gorilla Coffee. Distillery Company of the Year harimo Speranza Group ndetse na Thousand Hills Distillery. Male Model of the Year Lord Gritty G Rumva, hakazamo Ganza, hakazamo Gabi, hakazamo Eric Sekamana ndetse na Boris. Female Model of the Year harimo Sala the Queen, Sisinga Mije, Carissa Winnie, Kaneza Rinka Amanda, ndetse na Teta Christel na Fiona Muthoni. Fashion Boutique of the Year harimo Riri Cosmetics, Masha Boutique, Kabash Fashion, Jete Promete, ndetse na Golden Main Fashion. Makeup Artist of the Year harimo Celine Dol, Fancy Rina, Joel Makeup na Suvolove Beauty na Asma. Gayo nguko.